bakunzi ba BTN TV by'umwihariko Showbiz Trends ni amasanya nuko bimenyereye kuva kwa mbere kugera kuwa gatanu buri munsi ku isaha ya saa tanu tuba turi hano tubagezaho ibigezweho mu myidagaduro cyangwa ibiri gutrendinga. Jacobi waramutse neza. Hey, what's up? Numva bari kugiye gutangira. Ara biravuga ngo utunkira muri mutu nyine. Kandi naramutse neza. Ara munsi ntari ubukonje bari. Nta bukonje buhari, haramutse akazuba karyoshye. Kirere kimeze neza. Nashyiragamo indirimbo nka enjoying. Yes, uyu munsi dufite amakuru menshi agiye atandukanye. Ariko by'umwihariko abadukurikiye uyu munsi, reka Jeff dushyiraho WhatsApp iriho nimero mushobora kutwoherezaho ubutumwa bugufi cyangwa mukatwandikiraho kuri WhatsApp. Ikintu twifuza ko mutwandikira rero ni iki? Turifuza ko mutubwira hagati y'aba bahanzi batatu, byo Jacobi batubwire. Ntabwo dukeneye kumenya umuhanga mu kuririmba, ntabwo dushaka ko mutubwira ufite hit. Twe turashaka mutubwire ninde ukora cyane. Okay, turi mu kwezi kwa gatatu. Yego. Dufashe mu guhera mu kwezi kwa gatatu. Reka dufate aho bigeze ubu ngubu. Aho bigeze ubu ngubu kuri uyu munsi ku itariki ya 10 ni itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu. Mu bahanzi batatu ari Bruce Melody, ari The Ben ndetse na Meddy. Ninde ukora cyane. Ukora cyane, ntutubwire ufite hit. Hoya, ukora cyane. Hanyuma, nyuma yaho, inkuru turibuze gusorezaho, niho turibuze gusomera ubutumwa bwanyu, ubundi mugahita munamenya impamvu twifuza ko mubitubwira. Tudatinze, reka tuse twigendera muri Showbiz Trends. Iyi nkuru nayibonye numva irashimishije. Iranejeje. Nubwa mbere nibonye mu perezida utungura umugore we. Cyangwa se bikanamenyekana yakoze ibintu by'agashi, ubundi hari igihe biba ari ubwiru neti kuva n'abari abanyacyubahiro niyo wenda yagize ikirori cyangwa isabukuru birangirira kuri Twitter, apostinga kuri Twitter bikarangira. Ariko ku munsi w'ejo uyu perezida witwa Tshisekedi wo mu baturanyi bacu ba hano hirya iburengerazuba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, umugore we yari yizihije isabukuru y'imyaka 54 y'amavuko. Kuko ubona ameze neza, abantu batamiye bose. Umugore rero yitwa Denise yari yizihije, yameze nka ba Fabrice. Yes, Denise Tshisekedi ku munsi w'ejo yizihizaga isabukuru y'amavuko y'imyaka 54. Hanyuma uyu mugabo we w'umuperezida rwose yaragiye muri ofisi yihishe inyuma y'umuryango. Yihishe inyuma y'umuryango afite indabo ategereza umugore we. Umugore we ntabwo yari abizi ko ari bumutungure. Kuko muri kubona ngo kuri iyo foto urabona Tshisekedi yihishe inyuma y'umuryango. We bamwakiriye muri ofisi agira ngo nyine ni abantu bakorana bamuteguriye keke aho ngaho ku meza agiye gukata bisanzwe, aramwenyura agira ngo ni ibintu bisanzwe. Kumbi umugabo nawe yitsimbye inyuma y'umuryango aho ngaho n'indabo nyinshi cyane, aba aramutunguye arazimuha. Ubona nyine ni ibintu byiza, ariko byari bisanzwe. Ntabwo byari bisanzwe, biba binakenewe. Ariko biba binakenewe ko buriya hari ubuzima tuba dutekereza ko abanyacyubahiro bibabaho, cyangwa nyine nabo bahita bahindukira ati bikarangirira aho ngaho. Ariko twamaze gutahura ko nabo bibabaho, ni ubuzima busanzwe. Bageze neza kubitwereka aho ngaho, biba ari byiza cyane. Buriya nabo baba mu buzima busanzwe nyuma yo kuba ari abanyacyubahiro, cyangwa nyuma yo kuva mu mirimo isanzwe itandukanye, nabo bagira igihe cyo kubaho ubuzima busanzwe nk'uko Etienne Tshisekedi yatunguye umufasha we wizihizaga isabukuru y'amavuko. Ni byiza cyane. Ngo mama Denise Tshisekedi ariya ngongo hariya ari ukuntu abaturanyi bacu bajya batanga amazina, ntabwo njye nabasha kubisubiramo ati wenda
ndaza kubitondeka ejo nzaza mbibabwira neza nabyize ntari kubyimi wari ko njya mbyumva nakubwira nyine amazina atangaje yes ikatuve kuri Tshisekedi n'umufasha we Denise tuzi twigarukira hano iwacu mu muraperi kazi uri kugenda bikora neza cyane unabimazemo igihe uba mwita Cassandra Cassandra baby, you told you baby, tuzamushaka nyirubwita twibwirire kuri ubu ngubu uyu mukobwa yavuze ati rwose ibintu byo kubaho genyine ubuzima bwo kubaho genyine ndabuhaze aho bigeze ndifuza nanjye mukunzi kandi uzariseye rwose tukarwubaka mu minsi ishize yakoranye indirimbo na n'umusore umwe wabaga muri Yemba Voice avuga ngo urakoze agenda yibutse ngo niba ngo warakoze ibi n'ibi urakoze mabigibigi n'imara yego urakoze nawe nyine ariko yatubwiye ko icyo gihe ngo nanjye nabyitekereje ho nsanga ndakuze nyuma yo gukura rero yaje gusanga nawe akeneye yaje gusanga nawe akeneye ubwo buzima nawe arabukeneye hari aho yavuze ngo ngo sinibuka nimba narigeze no gukundana pe uko byari kera ucangaho bigeze noneho aramukeneye single the searching yana repostinze kuri Instagram hanyuma ngo akagira ni femba afite femba yo gukunda umuntu buriya twizere ko gide ubwo mu bantu bari kudukurikira wiyaminiya yahita ajya akajya kudepoza akareba ko kandidatire yakwakirwa wamenya gusa Cassandra baby tukwifurije nyine kuzabona umukunzi ukubereye umukunzi ukubereye ugukwira mbese umubereye n'umukwiye si kimwe ari ryaje aba amubereye ariko atamukwiye numvaga buriya amubereye n'ubundi yaba namukwiye byose ari kimwe ari ibintu wita ko bikubereye nyine ubona ko ari byo byiza ariko atari ibyawe hari ahantu nabonye abantu bakunda gukoresha social media ngo ntabwo ari buri hantu hose ufitinze ariho ugomba kubura ari bafashe icunga bakuramo akakeke kamwe bashyiramo agatangawizi bibera kimwe ibaze ibyo ahantu hose ufitinga ntabwo bivuze ko ariho ugomba kubura rero ubwo nawe azawe n'umukunzi umubereye kandi umukwiriye unamubereye tukiva kuri Cassandra reka tujye dukomereza ku musore witwa ubusinagari n'umusore ni umugabo ariko dukomeza kwibutsa abantu iyi topic hari umuntu ushobora kuba afunguye televiziyo kano kanya tatangiranye natwe turi kwibaza ku kibazo cyangwa se ku bitekerezo muri buduhe muri aba bahanzi batatu ubona ari inde ukora cyane hagati ya Bruce Melody, The Ben ndetse na Meddy ukora cyane ninde umubona ari gukora bantu ufite izina rirusha abandi ukora cyane kuri wowe urabona ari inde twemeze hanyuma reka tujye dukomereza kuri uyu mugabo nawe ndi kubabwira yitwa Umutare Gabi uyu tipe yabiciye bigacika muri uyu muziki wacu mu myaka mikeya ishize hanyuma aza kurongora arongoye amaze gukora ubukwe ahita yerekeza muri Australia kubera ko ariho uyu mukunzi we yabaga yahise biba ngombwa ko ariho bajya gukomereza ubuzima umuziki ahita awucumbika ibintu byababaje benshi cyane asezera muri uyu muziki avuga ko atazongera kuririmba cyane ko yararirimbaga everyone tugafashwa none ukavuga by'umwihariko Baby, bagafashwa mbega izi ndirimbo uriya wasanga umugore yarebye yavuga ati ibintu ntabwo bizaba yarabwiye ati rero mva nkubwire umutware wanjye ubwawe rero tugiyemo ibintu by'umuziki ubishyize ku ruhande atangaza ko umugore we yamu
nsabye ko yari ku muziki nawe abona nyine ashyize ku munza naravuga ati ibi ngibi nibyo nemeye kurusha ibindi ndabona byose wa muntu muryango ni wambe eh ese acumbi ku muziki rwose yashize imyaka itari mikeya uyu mugabo tutamwumva ariko kuri ubu ngubu noneho kuri ubu ngubu mu minsi mikeya araba yongeye kugaruka turaho twongeye kumva indirimbo y'umutare gapi yatangaje ko umugore wenda babiganiriyeho avuga ko noneho kuri ubu ngubu agiye kugaruka mu muziki surabyishimiye what do you miss from umutare gapi n'iki ukumbuye yes nyuma y'ibihe byo kwibuka y'icyunamo nibwo yatangaje ko azaba ashyize hanze indirimbo ye ya mbere nyuma yo kugaruka nyine ntabwo ari ya mbere azaba akoze ahubwo nuko ariyo ya mbere nyine nyuma ya comeback indirimbo ye ya mbere rwose nyuma y'ibihe byo nyuma yo kugaruka azahita ashyira hanze indirimbo ye ya mbere ni nyuma yo mu kwa kane tuya buriya nibwo mu kwa gatanu cyangwa mu mpera z'ukwezi asanga indirimbo yari asohotse ariko nyine ni kwa guteguza nka coming soon akavuga ngo ubundi murabyiteguye wowe wenda hari n'umuntu uri butubwira ati wow nari mutegereje cyangwa avuga ati ok ntacyo bitwaye ubundi ugomba no guteguza abakunzi bawe dore abashize n'iminsi myinshi ubwo rero reka twizere ko umutare gapi azongera akagaruka turyohereza akongera akaryohereza abashiki bacu by'umwihariko akaryohereza abakunda umuziki nyarwanda n'abakunzi b'umuziki nyarwanda ariko nibo bari abafana be benshi abantu bari guhamagara ntabwo biri bikunze hanyuma hari ubutumwa bwihuta bamise mbona ati heyi banyita uncle tize mwatubwiye amakuru ya river numvishe ko last night ya launchinze lebo ye ya next level music ibingibi twabivuze ibi twabivuzeho ku munsi w'ejo river ya launchinze lebo ye nshyashya ariko ntabwo bivuze ko yahise ava muri wasafi iyo lebo irahari ejo nibwo bakoze yo kuyilaunchinga ariko iri under management ya wasafi nibwo ni ya Rayvanny ariko harimo buriya n'ukuntu wasafi izajya yimanajinga nibyo bituma atava muri wasafi ntabwo avuye muri wasafi abavuze ko yavuye muri wasafi ntabwo ari byo babeshye hanyuma twavuye kuri Gabi mukomeze mutubwire abahanzi batatu hagati ya Bruce Melody yes iyo niyo nkuru tugezeho none Meddy ndetse na The Ben ninde ukora cyane wowe uko ubibona uko ureba umuziki ubona ninde ukora cyane iyi nkuru impamvu twifuje ko mudusangiza uko mubibona ni uko yaba twebwe yaba abo bahanzi nimwe dukorera dukorera abanyarwanda dukorera abakunzi b'umuziki dukorera abakunzi ba entertainment yani nyuma y'uko rero aba bahanzi cyangwa se hagaragaye mu bahanzi bavuga bati ngewe ndusha abangaba abandi nabo bati reka ntagurusha abangaba ntabwo bimeze gutya na gutya ariko se twe nk'abafana cyangwa se nk'abakunzi b'umuziki nyarwanda tubibona gute isura yabyo tubaha iyihe sura ninde ukora cyane ninde tubona ukora cyane kurenza abandi babiri yes ibi byaturutse ku kirere mu minsi ishize Bruce Melody yari arimo kuganira n'umunyamakuru umwe mu banyamakuru hanyuma amubaza ibijyanye na Meddy na Ben umunyamakuru yasaga nk'uri kubagereranya hanyuma Melody asubiza umunyamakuru aramubwira ati rwose wingereranya na bariya batipe wingereranya na bariya batipe ati njyewe ndi gukora cyane bariya ni abanebwe basohora akaririmbo kamwe mu mwaka mu gihe mu mwaka we aba afite amahiti arenze atatu cyangwa ane ati njyewe rwose ndi gukora cyane ntabwo yigeze avuga ko abarusha ubusitari ntabwo yigeze avuga ko abarusha kuririmba ntabwo yigeze abarusha nta kintu we yavuze gusa ko abarusha gukora cyane ahangaha ikintu ndi bukunganire kuri ibyo ngibyo uri gukora twahoze twumva izi audio zasohotse ari ebyiri ku munsi w'ejo bundi n'uw'ejo ndatekereza ariho habanje gusohoka audio imwe ku mbuga nkoranyambaga ari nabyo tuba turimo tuvuga nyine ibintu bya trendings cyangwa se byakwirakwiye biri kuvugwa kenshi ku mbuga nkoranyambaga umwe Melody ari kuvuga ati njye ntukangiranye na bariya batipe mani ubwo biba binababaje njyewe ndakora igitangaza mba ndi gukora icyamamare buri munsi mba ndi gukora ariko bo ni abanebwe bakora indi akaririmbo kamwe mu mwaka wowe uratubwira nawe niba ari kubibona
No, no, nyuma yaho. Nyuma yaho bigenda bite? Si The Ben si na Medi wabivuze. Si Ben si Medi nta nyuma yaho umutipe witwa Sparks. Sparks bakurikiranye muzika muramuzi yahoze mu itsinda rya Family Squad. Family Squad bari baturimbiye tuve ku mihanda. Utangiye yes. Bari kumubona aho ngaho niwe bita Sparks. Sparks nyuma y'uko umva ibyo melodi yari yatangaje nawe yahise ajyaho yifata video irengeje iminota 13 ari gukatira melodi bya hatari ari kuvuga ati wowe wa mwana we ujeje ubundi muri game ti baragushuka ati ntaho urageza ku buryo wakwigereranya na Medina Beni n'ibindi aje rero n'ikintu cyansikije we yiyita umu legend. Sparks yiyita umu legend. Tinyando muri legend muri muzika. Haba umuhanzi waje. Nta muhanzi. Uriho. Ndetse n'uzaza. Ngewe umuziki mba nkurebera kuriya nicaye ahantu. Nta kintu waba uzu ungisha inama. Cyangwa se waba ungira inama. Muri music industry. Sparks rwose yakatiye melody. Avuga ibintu byinshi cyane. Ari kugaragaza ko melody. Yakoze yateye ibuye ku karere kuvuga ko akora cyane kurusha Ben na Medi. Hanyuma twe tukibaza tuti mwebwe abafana mubibona gute melody arakora cyane kurusha Ben na Medi gukora apana hiti cyangwa iki gukora hey ni ibintu bigiye gushyuka tugiye gusoma message mbere yuko nza mvuga uko mbibona nawe uzi uvuga uko ubibona tubanze tufate ibitekerezo by'abantu turebe ukuntu mwebwe kwanza ushobora kuba tubivuga ugasanga ibitekerezo byanjye nyine uko mwe mubyumva urusha abandi gukora message ya mbere yaje sinzi niba turi butore turatore wowe ati zari ni parfaite narimba kumbuye natwe twari tugukumbuye parfait ati The Ben arakora pe yego okay undi ati hello ni Sheila ukora cyane ni Medi abiri ati njye mbona Bruce Melody ari igitangaza nk'umusore wacu ukorera mu Rwanda ni indashyikirwa no kuri wose bato na rimwe rimwe ati hey ni Ntigurirwa Innocent uzwi nka Kabebe mbona ari Melody ndabemera natwe turakwemera ubwo Melody abiri ngiye gutoresha muraho neza nshuti zacu dukunda Melody mbona ari utwika akimanukira ni Janvier Kicukiro Imana ibarinze nayo Imana ikurinde angahe atatu ati nitwa muhawe Melody ararenze ande ati ni Justin ako Justin okay kirehe ni Bruce Melody angahe atumva Medi ararenze kandi cyane ni Xavier Nyamirambo ndabakunda okay mwiriwe neza ni kubw'Imana uwa mbere ni Bruce Melody ararenze pe ani ku butumwa busanzwe tekanye kuri WhatsApp kuri WhatsApp na utubwire kuri WhatsApp ati ya dusi gitekerezo kirekire waundi anko ati ntabwo wafata Medi umugereranye na Melody please Medi twibuke ko ari internationally ubwo tuvugisha kuri Melody araharawe mu Rwanda gusa ntabwo natekereza ko ari ntabwo yaragiye kwandika ari recognized ku rwego mpuzamahanga nk'urugero Medi nahabwa collabo n'abahanzi bari internationally like RJ the DJ from Tanzania okay ubwo se Melody n'uye muhanzi ukomeye wamuhaye featuring twibuke ko no mu kizamini ushobora gukoresha impapuro nyinshi ukabona n'amanota make Jacobi ubutumwa ndabizi ni bwinshi cyane sibyo ariko ati Melody ntabaho banze mvuga uko mbyumva ngabaza tubwire uko byumva kuko ubutumwa bwo ndabizi ubutumwa bari bwinshi n'amasaha abari make ya gusa ngewe uko mbibona nuko mbyumva ntago nzi wenda ntago nigeze numva ikiganiro cyakozwe cyose Melody ari kubazwa n'uriya munyamakuru ibyo yamubwiraga byose ariko ntekereza ko na Sparks yavuze ko yumvise audio ijwi rya Melody icyo rero ngewe ndi buvuge hano nuko Melody ngewe numvise neza ama audio abiri yavugaga ko abarusha gukora cyane ntabwo nigeze numva Melody ari kuvuga ko abarusha fame abarusha igihe imyaka amaze mu muziki ntabwo nabyumvise niyo mpamvu ntari bubigenderewe
kandi ibyo ngibyo bikampereza fact zigaragara nzi ko Melody ari usohora hit nyinshi cyangwa se akora umuziki mwinshi cyane kurenza Meddy na The Ben nubwo nabo bakora hanyuma nkajya kurundi ruhande rwa Sparks Sparks ntago nzi impamvu yashyizeho iriya audio gusa yabyukije ibindi birengeje uko nabyumvise Bruce Melody yari yavuze njyewe aho yabivuze yavuga ko ngo bahagarariye u Rwanda ibyo ngibyo nibyo koko pe ibyo ngibyo ndemeranya nabo ariko kuba barahagarariye u Rwanda ntago ntekereza ko ari Bruce Melody ari byo yarimo aravuga That's my view. Nyeni ko nabibonye Bruce Melody effect afite nizo ariko Sparks na we yagiye kure y'ibyo Melody yari yavuze nubwo ibyo yavugaga nabyo byari byo ariko ukora cyane ni Melody. Njewe nandi ko mbibona tuvugishije kuri niko binagaragara ni ibintu bigaragara sibyo ni ibintu bigaragara Melody akora cyane kurusha Ben na Meddy. Arakora cyane kubarusha ntabwo tuvuga fame ntabwo tuvuga hit cyangwa icyo tuvuga no kumafaranga ntabwo tuvuga kumafaranga twe turavuga mu gukora mu bigaragara Melody arakora cyane kurusha The Ben na Meddy ntabwo uzambwira ngo umuntu aragenda agasohora indirimbo imwe mu mwaka undi agasohora indirimbo enye mu mwaka zose zikaba hit ukambwira ngo abantu babagereranye tureke kuvuga ngo ngo Meddy na Ben na abastari ngo bahagarariye u Rwanda baruhagarariye mu featuring ngo mu gihe kiti ibyo bahagarariye bona icyo ngicyo ngenda cyemera ko bahagarariye u Rwanda haraho bageze ariko Melody ari gukora cyane ashobora no kuzarenga aho aho bageze buriya hari kintu kimwe abantu birengagize kugira ngo umustari hanze ubanza ku umustari wanjye Nimbi zisaha no turi kwemera Melody tukavuga ngo Melody arakora cyane kurusha kandi nabantu namwe musubira kubibona ibi bya Sparks avuga Sparks nawe yashakaga gutwika hari hashize n'imyaka nje niko mbibona yashakaga gutwika hari hashize imyaka myinshi tutamwumva tutazi nahana herereye umuziki we yarawibagiwe Melody kugenda ariko mu bigaragara rwose Sparks warengereye na ushyiramo ubufana bwinshi n'amarangamutima ariko tugendeye ku bikorwa bigaragara Melody arakora cyane kurusha Ben na Meddy yes icyo nicyo gihari nicyo kigaragara tugendeye kuri audio tugendeye kuri bikorwa reka tugendere ku ma audio we yavugaga ko ariko yayumvise ntabwo Nanjye nirinze kuvuga ku kindi kiganiro iwenda yageze mbere ko nijye ndira ngo bitureba ariko dufashe ni yo kuvuga ngo barakora barakora cyangwa ukora cyane ni ninde ntabwo wambwira ngo nimba Meddy asohora indirimbo rimwe mu mwaka ikagira views miliyoni mu byumweru bibiri cyangwa mu kwezi Melody uri hano agakora indirimbo enye cyangwa eshanu mu mwaka nazo zikagera miliyoni views mu kwezi ibyo ngibyo njyewe ntabwo nabitindaho gusa ugiye mu by'ubufana ntabwo turi kuvuga ngo turi gufana ngo ba Meddy ngo mwumve ko adakora none nabo yarakoze nkora mutima iki zasohokaga zose ari hit ariko rero kuri ubu ngubu turi kubalansinga imbaraga bashyira mu muziki bakora umunsi ku wundi turebeye ku mbaraga bashyiramo Melody rwose ari gushyiramo imbaraga nyinshi kurusha aba batipe ahubwo ariko tumbwire ngakomereza aho ngaho soma ubutumwa nka bubiri cyangwa butatu ubundi twigendere ubutumwa ati Melody ari kina cyane kubera biriya bishe gukwega araciriritse ni uwo mu Rwanda gusa bariya batipe barakora nicyo gitekerezo kiwe ati rero ni twishimye Diane cyangwa Dane mu ngororero Meddy arakora pe bitewe n'ubufana n'amarangamutima urumva buri wese ahita azana amarangamutima ye n'uwafana salama Melody abayobojwe inkoni y'icyuma twagiye twisoreze namwe mufite ko mubibona ushobora kunyarukira kuri YouTube wanditseho BTN TV Rwanda ubundi ugakurikira ugashyira hasi comment yawe nawe ukatubwira wowe ninde ubona ukora cyane hapana ugira hehe ukora cyane ukora cyane
niwe dushaka kumenya hagati yabo batipe batatu kandi gukora nyine kwa bahanzi n'ubusohora ibihangano gukora n'ubusohora ibihangano nuko wabona mu bikorwa byo bitandukanye nyine bijyanye na muzika umunsi ku wundi umunsi ku wundi nawe ufite kubibona wirengagije amaranga mutima wirengagije ubufana cyangwa ubufana ukabishyira ku ruhande hari uko ukuri kugaragara kuba kumeze mwakoze cyane mwese twabanye reka dushimire na Jeff for kuri technique mukanya hagiye gukurikiraho amakuru mukomeze muryoherwe na gahunda za BTN TV show busy trends tuzagaruka ku munsi w'ejo kuwa kane ciao ciao.